tubahaye ikaze mwese mudukurikiye muri hirya no hino mu Rwanda ndetse n'ahandi nk'uko mwabidusabye ubu tugiye kubasobanurira poeme ariyo byo bita imivugo kandi na nyuma tuzagenda dusobanura short story arizo nkuru ngufi nyuma dusobanure icyo bita novel arizo nkuru ndende nyuma dusobanure ibyo bita play tugusaba gukora subscribe na share ku bantu waba uzi byagirira akamaro uyu muri kumva nuwo bita Ephraim Uwimana mbahaye ikaze. Iyi poem Freedom Song bisobanura indirimbo y'umudendezo yanditswe na Marjorie Olude Makoye wavukiye mu Bwongereza mu mwaka w'1928 hanyuma mu mwaka w'1954 yagiye kuba muri Kenya ari umuvugabutumwa cyangwa umumisiyonari yahahuriye n'uwo bita Makoye banakora ubukwe mu mwaka w'1960 hariya mu mujyi wa Nairobi yanditse uyu muvugo Freedom Song yandika ku bihereranye n'ibyo yabonaga aho yashakiye mu bwoko bw'abaruwo aho umugabo we yakomokaga ibyanditse anenga cyane cyane ababyeyi birengagiza inshingano zo kurera abana babo bakajya kubareresha mu miryango yabo cyangwa muri bene wabo bizeye ko babayeho neza nyamara batazi ibyago bahuriramo. Umukinnyi nyamukuru uvugwamo cyangwa se uwo bita major character ni Atieno wagize ububabare bwo kuba yaravukiye mu muryango ukennye akajya kurereshwa kwa nyirarume akaba atarigeze ahabwa uburere cyangwa ngo ahabwe urukundo twakibyeyi nk'abandi bana ahubwo yakoraga imirimo y'agahato kwa marume we agakora atanahembwa nibamuha n'amahirwe yo kujya mu ishuri ngo yige nk'abandi bana kuko atigeze abona amahirwe yo guhabwa uburere ngo yigishwe ibyerekeye imikoreshereze y'imyanya y'ibanga niyo mpamvu mu myaka y'ubwangavu bwe yahuye n'agasore kamutera inda byaje kumuviramo urupfu. Muri make reka turebe ibivugwa muri poeme mbese gisobanure ijambo kuri iti Atieno yoza amasahani Atieno agakura inkoko mu kibuti ubwo ni mu nzu y'inkoko muzinyoko Atieno abyuka kare akarandika imifuka ye mu gikoni ubwo niharara Atieno afite imyaka 8 ubwo ku myaka 8 nibwo yakoraga ibyo kubera ko ari umwana wa mushiki wanjye Atieno naba akeneye umushahara mugari gukora umugore wanjye bashobora kwicara akadoda ku munsi w'izuba ibyo akora mba mbishyigikiye cyangwa ibyo yinjiriza urugo mba mbishyigikiye amayeri n'ishyari rya Atieno biba ari urugero rubi ku bana kubera ko abasho abatekereza ari nk'umukobwa wiga cyangwa wo ku ishuri yifuza kuba nkabo afite imyambarire cyangwa imyambaro nk'iyabo afite inkweto nk'isabo ndetse n'amasaro nka yabo Atieno imyaka 10 ubwo nibwo aba yifuza ibyo byose ubu umugore wanjye yagiye kwiga Atieno ni uw'ubuntu ntabwo ndamugaburira simyishyurira ibirori ibyo byose bitwara amafaranga yakora ibikorwa by'iterambere ese ubundi Atieno nta n'ugushimira ibintu byose mba nagukoreye abashyitsi baba bakeneye kwitabwaho cyane none ko uwo mukobwa ahura ku isoko indi uzamwigisha ibikwiriye akamwigisha ibimufitiye akamaro Atieno yagize umwana tuzi ko yaba ari umubi imyaka 50 ishobora kurenga ubuzima yari afite aribwo akirimo aribwo bugenda bwisubiramo birangira Atieno yapfuye ari kubyara Atieno muri ako kanya yahise asimburwa isukari n'inyama nibyo byari byinshi muri cyo kirori cyo kumushyingura kandi yarabiriye gake mu buzima ariko ku munsi w'ikiriyo cye byari bihari ku bwinshi aribyo byashimishije abantu benshi hanyuma Atieno agenda mu cyubahiro ibi ni mu ncamake y'iyi poeme uko igisobanura ijambo kuri indi uko byatangiye n'uko byarangiye birangiye wumva ko Atieno apfuye arimo kubyara bitewe n'uko atigeze ahabwa uburere yagombye guhabwa n'ababyeyi ahubwo nyine kubera kutamenya uburere yapfuye ari kubyara akiri muto cyane
Reka dukomereze ku bibazo bikunze kubazwa kuri Poem Freedom Soc. Ikibazo cya mbere. What is the poem about? Cyangwa se iyi poem iravuga kuki? Muri make iyi poem ivuga ibyerekeye umukobwa ukiri muto wafatwaga nabi na muyomba we, agakura adahembwa ntiyamujyana no ku ishuri kubera kubura intama z'ababyeyi. Yitwise akiri muto cyane bituma apfa arimo kubyara. Ikibazo cya kabiri. Ni ubuhe bwoko bw'iyi poem Freedom Song? Ubwoko bw'iyi poem Freedom Song ni narrative poem cyangwa umuvugo mbarankuru, ariko cyane cyane mu bwoko bwa ballad. Ikaba ifite stanza aribyo bita ibika birindwi, buri gika gifite imikarago itandatu. None what is the tone and the mood of the poem? Niye tone cyangwa mood y'iyi poem? Tone na mood akenshi bijya gusa, ariko araho bitandukaniye. Tone ni ku mukarakita cyangwa se ku mukinnyi, mu gihe mood ari ku musomyi. Urugero kuri tone ati no muri poem agaragazwa nk'umukobwa uteye impuhwe, iyi niyo tone. Mu gihe mood yo ari feeling ugira umaze gusoma poem cyangwa se inkuru. Urugero hano muri Freedom Song usanga mood yayo ari muri iyi nkuru, ari uko irangira ibabashe, mbese nk'umusomyi kuyisoma wumva iba ibabashe. Ubwo tone ni sympathetic cyangwa se iteye impuhwe, mu gihe mood yo ari sorrowful cyangwa biteye agahinda. Inkuru irangira iteye agahinda kuko byarangiye umwana atino apfuye, urumva ko bibabashe. Ikibazo cya gatatu. Who is the person? How do you know? Cyangwa se nyakuvuga ninde cyangwa umuzi hiki? Iyo bavuze persona ni nka narata, ubari inkuru, ubari inkuru ninde? None umuzi hiki? Iyo bavuze a person aba bavuze nyakuvuga, ninde uri kubara inkuru? Akenshi usubiza avuga akoresheje za subject cyangwa sije, iyo batagaragajemo umuntu runaka. Urugero agakoresha nka I cyangwa we cyangwa you, biterwa n'ijambo ryakoreshejwemo. Uko tuzagenda dusobanura poem uzagenda ubonamo ingero nyinshi. Rero muri iyi poem persona ni anko wa Atieno, kubera ko nko ku mukarago wa mbere w'igika cya kabiri bavuze ko kubera ko ari umwana wa mushiki wanjye, ubwo urikumva ko amubereye umwishywa. Ubwo uri kuvugwa ni anko wa Atieno. Mu bibazo byo kuri poem ntihaburamo poetic device zakoreshejwe. Igihe cyose bazazikubaza, mu gihe bazikubajije muri iyi poem hari izo zimwe na zimwe tugiye kuvugaho. Iya mbere yakoreshejwe muno niyo bita refrain. Nk'uko uri kubyumva, refrain ni inyikirizo cyangwa ni igice kigenda kigaruka kuri buri gika muri poem Freedom Song. Refrain yakoreshejwe hano ni Atieno yo yagiye igaruka kuri buri gika muri iyi poem. Iya kabiri niyo bita alliteration. Iyo bavuze alliteration ni ingombajwi ikoreshwa ku ijambo, hanyuma iri rikurikirana ryo rikaba rifite ingombajwi ihuye neza neza nk'iya mbere. Urugero muri iyi poem araho bakoresheje ngo pay party, kuko bitangijwe byose na p. Ya kabiri naho bakoresheje n, ariho bakoresheje ngo Atieno needs no pay, au kuri needs and no, dukumva ko arimo alteration. Agatatu bakoresheje alteration naho bita 50 50 50, it may be alive. Iyo f niyo bigaragaza alteration. Iya gatatu bakoresheje niyo bita rhetoric question, ni poetic device igaragara muri poem babaza ikibazo. Gusa kenshi iki kibazo ntabwo kiba gikeneye igisubizo, kuko igisubizo kiba cyumvikana, kandi uzamenya ko ari rhetoric question igihe izabisuzwa n'akabazo kabaza cyangwa icyo bita question mark.
aho yakoreshejwe muri Freedom Song naho bavuze ngo who will teach her what is right, ahandi nabo bakoresheje ati ngo aren't you grateful akenoyo, cyangwa bishatse kuvuga ngo mbese nta nubwo na sheep. Aho niho yakoreshejwe rhetoric question. Iya kane bakoresheje muri bita simili yakoreshejwe hano, iyo bakoresheje simili ikizabikwerekana uko aba harimo like na as, aho bayikoresheje hano naho bavuze ngo she minds them like a school girl. Izi nizo poetic devices zakoreshejwe muri iyi poem. Reka noneho tuyisesengure turebe na themes zirimo cyangwa se insanganyamatsiko. Iya mbere niyo bita child labor, imirimo mibi ku mwana. Muri iyi si abana benshi bakoreshwa imirimo y'agahato cyangwa se ivunanye cyane. Abenshi uzabasanga mu mihanda bacuruza amaplastike, cyane cyane mu mijyi bakora ku binamba, boza amamodoka, bikoreye imizigo iremereye, bakora akazi ko mu rugo kabunamye ndetse n'ibindi byinshi. Naha bagaragaje ukuntu atino yakoreshwaga imirimo yo mu rugo ivunanye kwa nyarume, aho yabyukaga kare agasohora inkoko, akoza amasahani, agakora ibindi byinshi mbese bitandukanye. Urumva ko ari charge rapa. Ya kabiri niyo bita operation and exploitation, hari ibyo bita gukoreshwa ndetse n'ikandamizwa. Muri iyi poem Freedom Song usanga Atieno yarakandamizwaga cyane na nyarume, aho yakoraga imirimo yose y'urugo nta no guhembwa. Hano umusizi yagaragaje ko yifuzaga kugira nk'ibyo babyara be babaga bafite, urugero nk'amabagi bagiye ku ishuri, amakanzu, amasaro n'ibindi. Ibi kandi si kuri Atieno gusa, kuko usanga byugarije abana benshi kuri iyi si, hari abana benshi babayeho gutya. Iyo gatatu niyo bita iri pregnancy cyangwa gutwita ukiri muto cyane, ukiri imburagihe, gutwita imburagihe. Iki ni ikindi kibazo usanga cyugarije isi, usanga abangavu baterwa amada bakiri bato cyane bitewe n'uko ababyeyi baba bahuze cyane. Ubushakashatsi bwagaragaje ko muri iki gihe aribwo usanga ababyeyi bahuze cyane kurenza ikindi gihe icyo ari cyo cyose mu mateka ya muntu, bityo bigatuma abana badahabwa uburere cyangwa se ubumenyi ku byerekeye ikoreshwa cy'imyanya y'ibanga. Na Atieno byamubayeho aho byarangiye apfuye mu gihe yarimo abyara. Indi niyo bita hypocrisy cyangwa se uburyarya. Ababyeyi bamwe hano bakoresheje nka step parents, ubwo ni nka ba nyarume cyangwa ba nyogosenge bawe, bafata n'aba bana babo aribo bita step children, ubwo ni nk'abishywa cyangwa bisenge neza iyo bari mu rugo, gusa iyo bari mu bandi bagaragaza ukuntu bakunda. Muri iyi poem nyarume wa Atieno yanze kumwitaho kandi ari umwishywa we. Mu nkuru twabwiye ko mu gihe cy'ihamba rya Atieno hari inyama nyinshi n'isukari byari byinshi cyane, kandi mu gihe cyose cy'ubuzima bwa Atieno yabibonye kake gashoboka, gusa ku munsi w'ihamba rye ibyo biryo nibyo byashimishije abantu. Izo miti cyangwa izo shuga nizo zashimishije abantu, nyamara uyu anko we akavuga ko yamukundaga. Ubutumwa burimo ni ubuhe rero? Ababyeyi bagomba kwirerera abana babo aho kujya kubaririsha kandi bakiriho, kuko Atieno yafashwe nabi na anko we kugera apfuye. Ikindi, buri muntu wese agomba kwirinda imirimo ivunisha abana. Buri mwana agomba kwigishwa akajya mu ishuri. Ikindi, ugukoreye wese ubwo agomba kubihemberwa. Avoid exploitation, nta mugaragu wawe kuri iyi si n'ubwo mwaba mufitanye isano. Ikindi kandi, abana bagomba kwigishwa ibyerekeye imyororokere kugira ngo birinde gutwita bakiri bato, kuko byabaviramo urupfu nk'uko Atieno byarangiye. Mwakoze cyane, mwari kumwe nanjye Ephrem Uwimana.